Ntabwo nkwiye kujya niganye, nibaza uko ejo nzaba mere, nzajya nibuka y'ukwihora, imenye ibyo byose uko bingana. Ifite umutima w'urukundo, kuko igintungisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abinzanira mw'amahoro, mu munezero n'umubabaro byose abinzanira mw'amahoro. Amba hafi ndetse buri munsi, kandi angerera ubuntu bunkwiye, ajya anyikorerera imitwaro, niwe Data kandi niwe Mana. Nguko uko ajya antunga buri munsi, ajya andamira muri ibyo byose, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Mana yanjye komeza ujye umfasha, ngutaramire nteze icyo umbwira, mpore nizeye ijambo wambwiye, sinkabure ku mbaraga zawe, no mu bikomeye biriho undamburira amaboko yawe, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana.